Uyu munsi tugiye gukora ikinyobwa cyiza cyiza cyane cyo kugabanya mu nda. Iki kinyobwa kiba cyiza cyane kukinywa mu gitondo na nimugoroba. Mu gitondo mbere yo kugira ikindi kintu icyo ari cyo cyose ushyira mu nda na nimugoroba. Noneho uramutse kikuriye mu nda ugikoze ku nshuro ya mbere ukumva mu nda ntago biri kugenda neza, wazajya ukinywa umaze kurya gusa, sibyo? Hari abantu bakinywa ari cyonyine mu nda ukaba wakumva mu nda harimo harakurya, ubundi bimara nk'iminota ibiri itatu bigata n'ubundi bishira nta kibazo. Ariko uramutse wumvishe kuri wowe bitari kugenda neza namba, wazajya ukinywa umaze kurya gusa. Twagiye rero, ikintu cya mbere uri buze gukenera ni gingembre, ginger, tangawizi. Iyi ngiyi ni anti-inflammatoire ikomeye cyane, ni ukuvuga ngo ikuraho kubyimbirwa, irinda ibintu byose byo kubyimba muri makeya ikanabikuraho. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyi niyo ya mbere turi buze gukenera. Ikindi kintu cya kabiri, ariko wakoresha iyo ari yo yose wifuza, wakoresha nini wifuza. Ikindi kintu cya kabiri turakenera ni ya kanere. Iyi kanere nayivuzeho, cinnamon mu Cyongereza, kanere mu Gifaransa. Umuntu uwo ari we wese utazi ahantu ushobora kuyigura, iyi ngiyi bayigurira mu masoko. Wayigura mu isoko, ahantu bacuruza ibirungo byo mu biryo, n'ubundi niho uyikura. Ariko uri mu Rwanda utazi ahantu uyikura, kuri Ria Shop wabahamagara bakayikugezaho nta kibazo. riashop.com, iyi ngiyi irahari, sibyo? Ikintu cya gatatu turakenera ni vinaigre, ni apple cider vinegar. Ni ukuvuga vinaigre de cidre. Ntago ari ngombwa ngo ukoreshe iyi ngiyi mfite, ntago ari ngombwa habe namba. Ikizima nuko iba itayunguruye, nta iri mu Gifaransa biba byanditseho ngo ni non filtre, cyangwa muntuza mu Cyongereza nyine bikaba naho byanditseho ko itari filtre, sibyo? Iyi ngiyi niyo ikunda kuboneka mu bihugu byinshi cyane, ariko nongere mbisubiremo, wakoresha iyo ari yo yose. Noneho ku bantu bari mu Rwanda nk'iyi ngiyi irahari kuri riashop.com, ubishatse rero bahita bayikuzanira rimwe n'iriya kanere, bikava mu nzira aho waba uri hose mu Rwanda barabikuzanira nta kibazo. Nsubiye kuri kanere ho gatoya, sinzi nimba nabivuze ko nayo ni ikintu kirinda kubyimba byimbirwa, nuko ni anti-inflammatoire ikomeye cyane. Hari abantu twayikoresheje muri groupe yacu ya regime, hari abantu benshi bampaye ubuhamya ati ego ko mana natangiye kuyinywa ibinure, ntangira kubona ahantu habyimbye hatashakaga kuvaho ibinure, nk'hano mu mugongo byatangiye kuvaho. Ni ukuvuga ngo rero ahantu hose ufite habyimbye hanze kuvaho, cyane cyane ku binure bya hano ku nda, kugira ngo biveho biba ari ikibazo. Uba ukeneye zino anti inflammatoire zikomeye cyane, ukeneye n'ibi bintu byose birimo bindi, sibyo? Kandi nanone nongere mbibutsa abantu bifuza kuza muri groupe yacu yo kujya mu rugendo rwo kugira mu nda zeru, yuko bigikomeje. Hano komanteri ya mbere kuri iyi video araba ari link ya Facebook wakandaho, ubundi nawe ugahita uza muri groupe. Noneho rero twagiye, ikindi kintu ukeneye ni amazi. Ukeneye ikirahure cy'amazi kinini, ariko njyewe ngiye gukora ibya mu gitondo na nimugoroba, so ndaza gukoresha ibirahure bibiri by'amazi. Noneho nimba urugero ufite frigo, yewe wanakora iby'icyumweru cyose, aho uri buze gupima ibirahure uzanywa icyumweru cyose ukabikorera rimwe. Ni ukuvuga ngo urakoresha jejambure nyinshi cyane. Noneho aya mazi ya jejambure niyo uri buze kuza kubika, muraza guhita mubibona, ndaza kubyerekana. Noneho ikindi kintu, uramutse ugifite indimu, ntago ari ngombwa. Ntago ari ngombwa, ni ukuyishyiramo igihe uyifite. Igihe utayifite ntiwirirwe witesha umutwe, nta kibazo, sibyo? Twagiye rero, mu isafuriya yanjye hano nshyizemo ibiyiko, ibirahure bibiri byuzuye neza byariya amazi, by'amazi. Noneho na za jejambure nakase aba arizo nzishyiramo. Tugiye kubishyira ku muriro rero, tubibize biri siriyasi. Byamaze kubira rero, ni ukubimaza nk'umunota wose biri kubira gutya.
noneho tugiye gushyiramo ya kanere yacu cyangwa cinnamon. Hano ndakoresha akayiko kamwe kuzuye neza, nimba wakoresheje ibirahure bine urashyiramo utuyiko tubiri kuzuye neza gutyo gutyo, ubundi ubivange nanone ubireke bibire nanone nk'undi munota umwe urimo urabivanga. Igikurikiyeho rero ni ukubiyungurura. Nta kintu cyadanje ni ugukoresha akayunguruo gasanzwe, ubundi ukabiyungurura tangawizi byose bikavamo, ubundi ugasigarana amazi ameze gutya. Ubundi ndakireka kikabanza kigahora neza kimaze guhora. Ariko niyo cyaba gishyushye cyangwa ari akazuyazi wabishyiramo nta kibazo, gusa uramutse ufite umwanya wabanza ukareka amazi agahora neza. Ikintu tugiye gushyiramo rero ni ibiyiko bibiri bya apple cider vinegar. Impamvu ngiye gukoresha ibiyiko bibiri ni uko nashyizemo ibirahure bibiri by'amazi. Nimba wakoresheje ikirahure kimwe urakoresha ikiyiko kimwe, nimba wakoresheje ibirahure bitatu urakoresha ibiyiko bitatu gutyo. Ibiyiko bibiri bya apple cider vinegar. Iki ngiki nicyo kintu nababwiye kuri apple cider vinegar. Murimo murabona ibintu birimo ntago ibiyunguruye. Muyiyunguruye ntago ushobora kubona mwene bino bintu bimeze nk'imyanda birimo, ariko iyo utayunguruye urabibona. Ibiyiko bibiri bya apple cider vinegar, noneho ngatakiramo indimu. Ku muntu ufite ya ndimu ugahita ushyiramo indimu, waba utayifite biba birangiye nyine nta kindi. Amazi y'indimu. Ubundi ikinyobwa cyawe kikaba kirabaye. Ikindi kintu cy'ingenzi cyane, iki kinyobwa ubugomba kukinywesha umuheha. Kubera iki? Kubera ko apple cider vinegar yakwicira amenyo. Umuheha ubugomba kuwinjizamo mwimbere neza mu kanwa, ku buryo nta kibazo uri buze kuba, mbese ku buryo iki kinyobwa kitari buze kuza gukora ku menyo yawe. Nta kindi kibazo kindi ifite, ni nziza cyane ku buzima bwacu, ariko ikibazo ishinya ry'amenyo yacu ntabwo ikundana na apple cider vinegar habe na gatoya, sibyo? Ikinyobwa cyawe rero kikaba kirabaye. Ubundi ukazajya ukinywa mu gitondo na nimugoroba. Ubundi niba ushaka kuza muri regime, genda uhite uklika kuri iriya link, ubundi uhite uza dukomezanye. Mwakoze cyane nshuti zanjye kurikirana iyi video, mukomeze mugire ibihe byiza, naho ubutaha.